So mukomeze rero Korari mudukurikire kuri Abatwaramucyo YouTube. murayibuka. Abatwaramucyo yaririmbye iyo bita Umuraba. Muri cyane. Umuraba Mu nyanja tuba twaragiye muhengeri, turi abana uzi ukuntu twaririmbaga iwanyu. Twaramucyo yarajye. Tukiri abana uzi ukuntu twaririmbaga. Twaragiye mu Ruhengeri. Twicaraga sogokuru, urumva tukiza mu Rwanda, sogokuru babanje kwimukira ahantu bita kuri Base. Kuri Base ni Tukiza hano mu hirya Rwanda, hafi. tukiza mu Rwanda. Kuri Base ni hamwe iyo unyuze Nyirangarama, iriya santere ukurikizaho. Akiza mu ubona aho Rwanda hari rero, kaburimbo ikomeza za yahise Tete. aba inshuti ya Muzehe Rucagu Boniface. Bahise baba inshuti. Kuko buriya Aravuga ati, Rucagu atuye muri ziriya nce, uzamutse aho ya kaburimbo ukajya aho bita Inyamugari, suwazi. Cyane rwose, ni naho twari dutuye, Nyamugari. Uri kwerekeza za Kirambo, Cyane. ugeze ahantu hari ikigo cy'amashuri Ntabwo mbere yuko mpazi. utangira kuzamuka. Ntabwo mpazi. Ariko ni hafi no kuri Base Nyamugari, na moto ni nk'icyatanu uvuye kuri Base hariya kuri kaburimbo, yego. Kandi Noneho mu cyaro abizi ukuntu moto zihenda. Zirahenda cyane. Urumva rero umuntu yahise asigarana, twahabaye nk'amezi angahe Hariya duhita Nyamugari tubona warahabaye? Kigali. Twahabaye igihe gitoya, duhita tuza Kuva nyine. Inyamugari ukajya uhura na za Najoro Rugaju uri wabaye. kujya kwahira, Yabaye za warangiza Nyamugari. ukamanuka ukaza kuba mu Gasata. Nari umwana mutoya. Nawe rero. Noneho uzi ikintu cyabaye? Yego. Icyabaye rero, kubera ko twari dufitemo ako kantu nyine ko mu Ruhengeri, nyine ko kumva nyine ko Kajya uririmba iriya ndirimbo ugashyira mu twajyaga rero Ruhengeri. tubirimba gutya. Tuba twaragiye mu Igihe Ruhengeri. umuraba wazaga mu nyanja tuba twaragiye mu Ruhengeri. So, ubwo rero numvaga tuzawuhungirayo, njye niyo logique numva naba ni igihe umuraba uzaza mu nyanja, aho kugira ngo twebwe tuzigera mu Ruhengeri. Tuzemeruka. Ariko mu Ruhengeri mwamuhungiye ahantu heza muri ya misozi se, buriya inyanja yahagerara. Ntabwo yahagera. Oya, ariya makorari ya kera, ari amakorari ya kera. Abatwaramucyo. Dukeneye kuzaganiraho Lorenzo byihariye. Abatwaramucyo. Korari yo muri ADEPR y'aho i Nyarugenge bita Hoziyana, murayizi? Hoziyana, Turayizi. yego. Imvura izagwa akabitsa. Iriya ndirimbo hariya bajya ngo Hagiye kuza hagiye imvura y'imangukano, imvura izagwa, imvura Habagamo izagwa, abagabo bafite basi. Ibimenyetso byerekana ko yakubye turabireba, turabireba, iyo mvura si nk'iyo Hoziyana Nowa Hoziyana sinayigira iyo bita Urwambaro rw'Abera. Cyane, ariko uzi baze yabo babaga baje kuri ADEPR aho bita hano hafi y'ibigega, ruguru gatoya, ADEPR ya Rwinyana, bakoreyeho Bigeze concert. kuza kuri Hoziyana. Bigeze kuza kuri ADEPR Kirambo, ikibuga kiruzura. Ibintu byabaga bikomeye. Baririmba iyo bita Urwambaro rw'Abera, Urwambaro rw'Abera murabibuka? Rwambariro rw'Abera, tadadantara. Ariko reka mbabwize ukuri, amakorali nayo asigaye akora. Muzasabwe kuri Radiyo Rwanda saa 8. Kandi aribyo Wowe nkubwira wowe, saa 8 umaze kurya imvange, umukecuru akubwira ati wavomye, nta kibazo mfitanye nawe, n'akavoka. icara wumve radiyo. N'akavoka. Biremewe. Yewe. Bagatereka radiyo hariya ku ibaraza mu rugo, bakaba bicaye ku dusonga bugari, nawe uri aho ngaho wiryamiye nko mu ntebe yo muri saro, urimo urayumva gake gake unasinziramo. Cyakoze Radiyo Rwanda, Radiyo Rwanda ni umubyeyi. Noneho urimo Radiyo Rwanda. uranteza. Noneho hari ukuntu bavuze ngo abantu bature ku mudugudu, ukaba wagiye nko kwahira, buri rugo rwose rwashyize radiyo ku kadirishya, ugenda wumva udafite radiyo ukaba wumva content iragenda, content rimwe igucika. Ikinamico saa 10. Tuzabakorera top 10 nitwongera gukora Hari na izo korali ndirimbo. zitwaga za Goshen. Hari n'indi yo mu Indi Butete yaririmbaga ibintu byo kuvuga ngo ntago wandemanya amahembe, iyo mu Cyangwa Butete. ngo ndemane umurizo unemye mu ishusho yawe, none Amahembe atwaye. Barayisaba twashira. Yego, iyo nizo, iyo sirimo Bakabaganza. Oya, Bakabaganza baririmbye ubuzima bw'umwana w'umuntu ni nk'uburabyo, ntabwo ako karembo katangira gutyo. Yego. Ubuzima, Yesu ni irembo ry'ubuhero. Se amakorali agezweho ubu ni ayahe? Nawe bugingo. Zigezweho ubu ngubu. Amakorali. Mbanze Aho indirimbo amakorali. mbanze indirimbo ntazi amazina, ariko hari korali yo mu Gatenga nkunda, yitwa gute? Korali yo mu Gatenga imwe yaririmbye ibintu ikidendezi ari umugari. Witwaga nanana ya oh, iriya hari umugore w'inananana ya Rekondera amakorali y'abadive nuko mba ntayazi amazina, imibare ni isomo rikomeye. Ariko mu Usibye badive kuba ukunda iyo Ambassadors track. ni ibibazo. Enye. Ambassadors. Ambassadors yireke ni gute? Ambassadors bazubakira ikibumbano hano mu Rwanda. Ubundi Ambassadors ibintu bya gospel. Ni ibintu bibi cyane. Ambassadors ni level zimwe n'abambonye. Oya, nta Bijyanye na korali gospel. mu Rwanda. Yego. Ambassadors. Yewe- Robot Ministries. Yego. Ntekereza ko njye nta korali Ariko hari igeze ibaho n'indi hano kuri irenze ino Ambassadors university. hano mu Rwanda. Oya, Nayo irarenze, university yitwa gute? irazirenze. Ambassadors irazirenze. Noneho Iyo muri longevity. Yereka, Yitwa gute? Imyaka imaze iri top level. Jehovah Jireh, ibintu nk'ibyo. Jehovah Jireh, korali Jehovah Jireh, I Oya, think. Ambassadors imeze nka Cristiano. Ambassadors Imbere twavugagamo ayo makorali ya kera, Ambassadors yari imeze neza Ambassadors n'uyu munsi. Yakoze alubumu y'Ikigande. Ambassadors yakoze alubumu Igiswahili, y'Igiswahili, Icyongereza, yakoze iy'Icyongereza. Nabaye Kenya, Ambassadors yaramamaye muri Kenya, barayemera. Ambassadors Niyo Izo mu korali Kinyarwanda oya, wakoraho. Niyo korali yonyine Wowe ifite bajyana YouTube indirimbo channel. n'abantu bo muri secular bakunda indirimbo y'umuntu bita, bavugamo izina ry'umukobwa ngo rero barananiranye, yitwa gute? Nyarugaju. Unyibutse. Umva gato. Ambassadors, hari korali muzi yo mu Rwanda ifite views YouTube igira. channel ifite abantu barenga miliyoni, ifite Ambassadors of Christ. Nawe ngo Ariko views siko mukina. Nawe ngo views ni kimwe na nuza na Mbonyi. Oya, Mbonyi ntabwo ari korali. Fata amakorali, Ambassadors mishaye kuri YouTube murebe, ifite 1,390,000 kuri YouTube. Iraremereye. Man, ni Cristiano Ronaldo. Uvuze Mbonyi. Nta yindi korali yaza do. Kigali ifite bangahe? Ariko n'indi nuza Nayo ni ikintu Nuko twagiye kinini. muza abarokore, ariko nayo ni Oya. Ifite YouTube channel iriho abantu 273,000 Ihe? kuri YouTube. Iyihe? Korali do Kigali. 273,000. Ambassadors 1,390,000. Oya, Ambassadors Levels. irakomeye Ni urundi Aya Ambassadors rwego. yo yereka. Ntibaho. Yakoze alubumu yo mu Kigande, ikora iyo mu Giswahili, Reka ikora mu kanya Hari Ambassadors muri mu Premier League. Dive, akaba korali do Kigali mu Bakatolike, akaba na Rehoboth Ministries muri korali z'abarokore. Izo ni amakorali ari classique, yiyubashye nyine, ari aho nyine.